Ngiye guswera, sibyo? Wikwishyira mu mutwe cyane yuko ugiye guswera, kuko nubyishyiramo ni hantu uhita ufata imboro ugakoza mu gituba ngo uhite urangiza ako kanya. Rero nimba urangije, urumva uzajya uba ukemuye ibibazo byawe, ariko ntabwo uzajya uba uryohereje uwo muri murakorana iki igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ngo umuryohereze nk'uko wakagombye kumuryohereza, sibyo? Rero hari ikintu ugomba gukora. Nimba ugeze ku mwanya w'igituba, banza ugitegure. N'ubundi n'icyawe, nimba uri buswere ntaho kiri bujye, ukirongore witonze. Mu gihe nawe utangiye kugira ute, gusa nkaho uri guswera, ucumita, ukuramo, wongera ushyiramo, wongera ukuramo, wikishyiramo cyane ngo kirakuryoheye, uhite wiromarika mutwe cyane ngo mbega igituba kiryoshye, ibintu nk'ibyo, usanga ugiye kukirongorana ingufu, uri kwiwashagura, uhise urangiza. Ese reka nkubaze, wa mugabo we, nurangiza umugore wawe atararangiza, urumva aho ngaho uzaba umurongoye, uzaba umurishije igituba, bizagenda gute? Ese nuramuka umusweye umunsi wa mbere gutyo, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, ugira ngo azihanganira icyumweru kugumana n'umusonga w'igituba? Kuko igituba cyashyukwe kiraryana, my friend, kiraryaryata hamwe ajya kunyara, ewana, akitera amafinga cyangwa se mo kimwe agafata intoki akikungutira ku mishini akayikubita. Uramutse rero ugiye kumwumviriza, agahinda kakwica, nta nubwo wazongera gutinyuka kumujya imbere, ko wahita wumva ikimwaro neza neza. Ariko hari uburyo ngiye kukwigisha ugomba kugira gute, ugomba kuzakuramo ibyo byose. Ariko ugomba kumenya neza cyane cyane kutarongora neza nanone bituruka ku mirire, kuko nimba uri umugabo uri mu giturage cyangwa se ukunda kurya ibiryo byo mu giturage harimo imyumbati, ibijumba, ibishyimbo, amateke, ibintu nk'ibyo, ntabwo kurongora bizigera bikunanira nuramuka wongeye ikintu bise siporo. Kuko impamvu guswera cyane bikunanira, guswera utunota, waswera umunota umwe, ibiri, ugahita urangiza, ukaba ukiguyeho, noneho sasa n'igihe umugabo akurongora kigahita kiryama, my friend, tata we, agahita asinzira. Usweye ituro ya mbere, umugore yageze aho abishaka, ubonye urangije, uhise uryama hariya urasinziriye. Ese uba wumva yuko uwo mugore wawe wasigaye ate?